nk'uko byanditswe ngo umugororotsi wanjye azobeshwaho ni ukwizera urumva iryo jambo ryo duhereje ko ni ijambo abantu bakunda gukoresha iyo bari ko kubarabiganisha mu by'uyu mubiri cyangwa mu buzima bwa m'isi yose ngo umugororotse wanjye azobeshwaho no ukwizera ukamenya ko aho baba baravuga ni ukubaho ko mu buryo bw'umubiri kuro nk'ibintu kuro ibyo gufungura kuro ibyo kwambara n'ibindi byose byo mu isi ariko uri kuraraba ngaha icyo ijambo ry'imana gere eshatu ritubwira ni ukuvuga ngo kubaho imbere y'imana tubeshwaho no kuyizere kuyizere ikirere nicyo gituma navuze ngo inyungu ikomeye cyane iri mu butumwa bwiza nicyo turonka iyo twizeye ubwo butumwa bwiza Shalom shalom abakunzi bacu b'ikiganiro ubutumwa bwiza kuri bose turasubiye kubakira ubu tugira dukomereze cyangwa tubandanye aho twari twagagejeje ikiganiro cyacu turacari kumwe n'umutumire nyine ntibaze ko yaca baramutsa hanyuma tubwiremo tubandanya karibu umushyitsi ntibaze gutakira umushyitsi karibu cyane turasubiye kubakira n'ingo cyane murakoze cyane n'umushanana wo abadukurikirana imana ishimye cyane imana ihabwa icyubahiro murakoze ko twakwira murakoze cyane turashimiye n'imana isuye kuduha kano kanya ko gusaba kuganira kugira ngo tubandane tumenya byinshi cyane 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 byerekeye ijambo ry'imana kuri uno mutwe w'amajyamborwa twashimye kuganira ko kubyerekeye ubutumwa bwiza sinzi pasita ko mu isura mukatwibutsa kugira ngo abakunzi bacu basubire kandi bibumve neza icyari cy'ubutumwa bwiza murakoze nk'uko twari twabivuze mu kiganiro gihetse ubutumwa bwiza ni iki ni koko ijambo ry'imana turaryemera muri bibiliya ariko ijambo ry'imana ryose ryanditse muri bibiliya si ubutumwa bwiza twarabivuze ko ubutumwa bwiza buvuga ibyerekeye umwana w'imana yapfuye akazuka uwo ukariwe yesu kirisito gusa nicyo cyitwa ubutumwa bwiza ibindi birenze ibyo cyangwa ibindi bitavuga iby'umwami wacu yesu kirisito ubutumwa bwiza nk'uko ijambo ry'imana twasumbuye ijambo ry'imana maroma igice cya mbere kuva ku murongo wa mbere dushyiga ku murongo wa kane twongera twibutse abadukurikirana turongera turasimbira kandi no ku murongo w'icyenda kugira ngo dushimangire uko pawuro yabyandikiye abaroma biza kutwereka icyo ari cyo neza ubutumwa bwiza murakoze cyane pasita mwarashimangiye cyane mu byo mwagiye muravuga muranadusomera yuko ibivugwa byose atari bwo butumwa bwiza ariko cyane cyane ubutumwa bwiza ni inkuru ziza zivuga ibyerekeye ugupfa no kuzuka k'umwami wacu yose kirisita ntibaza yuko nabitahuye n'abandi bashobora kuba baradukurikiranye babitahuye gutyo ariko twasigaranye inyota twasigaranye inyota yo kumenya mbega niyihe nyungu yo kumenya ubwo butumwa bwiza yego ntibaza yuko nicyo kiganiro tugiye kukwinjiramo umuntu uvuga turafate umwanya mwisanzure mutubwire dushobore kumva by'ukuri mbega hariho inyungu yo kumenya ubwo butumwa bwiza yego cyane murakoze inyungu irahari kandi nini cyane rwose ni nayo nyungu umukristo afise ku mwana kumenya ubutumwa bwiza kuko ubutumwa bwiza butabayeho ntiyashobora kubaho kwitwa umwana w'imana nibyo nifuza ko dusoma kugira ngo tubyumve murahava muza kudufasha muri bibiri ry'ifaransa kuko mbona ariyo ivuga neza ngo areka mbanze kuhasoma mu baroma igice cya mbere umurongo wa cumi na gatandatu kugeza ku murongo wa cumi n'indwi abaroma igice cya mbere umurongo wa cumi na gatandatu gushyirwa ku murongo wa cumi n'indwi indanzi y'amajyambere avuga ngo ubutumwa icari icu aravuga ngo kuko ubutumwa bwiza buta icya mbere ari ubushobozi bw'imana ubutumwa bwiza ngo ni ubushobozi bw'imana ikigira kabiri buzanira uwizera wese agakiza uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki kuko muri bwo ariho ukugororoka kuva ku mana guhishurwa ukugoroka kuva ku mana guhishurwa biciye n'ubutuma bwiza ngo mm. guheshwa no kwizera hanyuma kukongera eh, kukagwiza ukwizera mm. nk'uko kuka vyanditswe ngo umugororotsi azobeshwaho no kwizera muga mm. mu gifaransa nuvisi yavuga neza sinzi kwodufasha Où que soit monsieur France, hein, moi, j'agousse, fache, j'agousse, Kirundi. Au Kirundi, on a vautour vu en France, bah, Car je suis fier de l'Évangile. C'est la puissance de Dieu par laquelle il sauve tous ceux qui croient. Les Juifs d'abord. Non, kuvuga ngora, avu avu ngango. Si néruisone change, ni si ubutumwa bwiza akaca asigura impamvu aribyo byirato byonyine afise mbwa mukimundi bavuga ngo ngo ubutumwa bwiza ntibuntu helisoni oya weyavuze ti ibyirato mfise icyo ni ukwirata imbere y'imana ni ubutumwa bwiza ni cyo gitumana nshimye ko iryo jambo turihera ko tumenye ngo mbe nk'umukristo ibyirato byacu bikwiye kuba ibihe

ngo umugororotsi wanjye azobeshwaho ni kwizera urumva iryo jambo ryo duhereje ko ni ijambo abantu bakunda gukoresha iyo bari barabiganisha mu by'uyu mubiri cyangwa mu buzima bwa m'isi yose ngo umugororotsi wanjye azobeshwaho no kwizera ukamenya ko aho baba baravuga ni ukubaho ko mu buryo bw'umubiri kuro nk'ibintu kuro ibyo gufungura kuro ibyo kwambara bindi byose byo mu isi ariko uri kuraraba ngaha icyo ijambo ry'imana geregisitiri ari kutubwira ni ukuvuga ngo kubaho imbere y'imana tubeshwaho no kwizere kwizere ikirere ni cyo gituma navuze ngo inyungu ikomeye cyane iri mu butumwa bwiza nicyo turonka iyo twizeye ubwo butumwa bwiza hari ikibazo nshingira ngaha mbega nimba nategereye neza bisigura rero ngo ubutumwa bwiza iyo ubwizeye urashaka kuronka njye nubaho ngaha ku isi oke nibaza yuko ikintu cya mbere na mbere cyari kiragishinga imana si uko tubaho ngaha neza ku isi oya ni uko kwagutakara k'umwana w'umuntu uhereye ku muntu wa mbere ari wa wadamu wa mbere nicyo kibazo cyari kiragishinga imana ya migenderanire nk'uko tuba twavuze ya migenderanire yari hagati y'umwana w'umuntu n'imana yatosekaye biciye mu kutumvira k'umwana w'umuntu bigatuma batandukana n'imana icyo rero kugarukana ya migenderanire yategerezwa kugumaho iri hagati y'umwana w'umuntu n'imana nicyo kintu cya mbere imana yashyizeho nayo ibindi byose yavuze ngo ni inyongera biraza bikadukurikira mungabiki nyamukuru ubutumwa bwiza budufasha kuko tubaho neza ngaha ku isi buyaha ahubwo ni uko dusubira ku mwana n'imana bisigura ngo ubutumwa bwiza butururanisha ku kwizera imana by'ukuri yego murashobora kubandanya urumva rero iyo tuvuze inyungu tubivanye na hato twasomye turabonamo inyungu zishyiga zitatu n'ubwo zoba nyinshi tugiye kubivuga ndi zitatu icya mbere inyungu ya mbere ni uko ubutumwa bwiza ngo ni ububasha bw'imana ububasha bw'imana ni ukuvuga ngo nibwo bubasha imana ikoresha ikabukoresha mu biki igira kabiri ngo ubwo bubasha imana ikoresha ngo ubuzanira agakiza uwize hanyuma inyungu igira gatatu ngo buduhishurira bwa butumwa buduhishurira ukugororoka kuvuye ku mwana bisigaye ngo nimba hariho kugororoka kuvuye ku mana hariho n'ukundi kugororoka guhari. ibyo nabyo ikindi kigwa kiri ku ruhande mu bw'ababikene bakeneye gutahura buke buke barashobora gusoma mu baruma igice cy'icumi ku murongo kuva ku murongo wa mbere gusuka ku murongo wa kane ku kubyerekeye kugororoka kuva ku mwana no kugororoka kuvuye no kugororoka kuvuye ku bindi kuko nikigwa kiri apa apaego ndavuga ubwa mbere ni ukuvuga ngo ubwo bubasha bw'imana nta handi hantu na hamwe buserukira atari mu butumwa bwiza bisigura ngo mu yandi majyamba iyo atabutuma bwiza buri uko buravugwa iyo atakuvuga umwana w'imana uhari ubwo bubasha bw'imana ntibushobora guseruka ahantu hamwe ububasha bw'imana buserukire ni mu butumwa bwiza nicyo gituma rero tuvuga ngo niyo nyungu ya mbere ku mukristo cyangwa mbere no ku utarizeru inyungu igira kabiri rero ngaho tukiringaho turabonye ko ubutumwa bwiza ntububasha cyangwa ubushobozi bw'imana twarabonye mu gice cya mbere yuko ahantu hatari ko haravuga ubutumwa bwiza bashobora kuba baravuga ibindi bavuga izindi nkuru cyangwa bakavuga ibindi bintu mbega hoho ko turatwumva ngira muradukosora mbega ububasha bw'imana ni biki cyangwa bugaragara gute mbega byo babihwanye nakurya dushobora kuvuga ati abantu barakira ibimuga birahaguruka abapfuye barazuka ni byo twavuga yuko ari ikintu kigaragaza ububasha bw'imana eee ok nabyo ni bimwe mu bigaragaza ububasha bw'imana ariko ikibazo dufise ni uko tugiye kurabona uko yesu yandikiye yari urabwira aruka yanditse avuga uko yesu avuga ku bijyanye n'ibitangaza n'ibitangazansibyo n'utwumiza yavuze ngo ibitangaza n'utwumiza bikurikira bizera bisigura ngo ni ikintu gikora kubizera mugabo iyo two turavuga ubutumwa bwiza turi uko turavuga ubwo bubasha ubwo bubasha bubashya bwo butuzana ku kwizera kugira ngo na bya bitangaza tubashe kubironka canke tubashe ndavuze ngendakivuga mu kirundi kuvy kubibamwo kubibona mu buzima bwacu bisigura iki rero bisigura ngo ibitangaza se ivyo dukurikira mubwao biradukurikira kuzanywe n'ubutumwa bwiza kandi rero iyo bavuga ngo ukwizera ukwizera si ko kuzana agakiza oya ukwizera ni inzira imana yashyizeho kugira ngo umuntu ashikire agakiza biciyehe biciye mu kumva ubutumwa bwiza niko paul yandikiye abaroma mu gice aho nyine mu gice cy'icumi ku murongo wa cumi n'itwe ngo kwizera kuzanwa no kumva ngo kumva iki kumva ijambo rya kresito bisigura ngo ibindi byose umuntu ashobora kwizera ntibishobora kumuzanira agakiza ikintu kimwe cyonyine gishobora gutuma umwana w'umuntu arukoka imbere y'imana ni uko yizera ubutumwa bwiza buvuga ibyo umwana w'imana rero kuri icyo iyo tuvuze iby'agakiza naho ntitumenya ngo kuko turakunze kumva muri monde y'abakizwa bavuga ngo no hanze bakabaza none mwakigizwe iki nacyo nubwo ari kindi kigo kiriya pa turakwiye kubanza kumenya kwanza mbega twebwe dukizwa iki kugira ngo umuntu amenye icyo ari cyo gukizwa kuko tuvuze ngo wuzanire agakiza abantu ntibamenye mbega ko gakiza ni akahe bavuga iyo tuvuze gukizwa rero ni ukuvuga ngo etresove mu gifaransa ntibavuga neza etresove ni ukuvuga ngo ni umuntu arokotse ikintu cyari kirariye kumugirira nabi cyangwa cyari kimurorereye kumwica cyangwa kumugirira nabi rero ngaho iyo turi muri domine y'ibimana twebwe dukizwi kire imana ya dukigije ike yadukigije uburake bwawe igihe cyamuntu naho umuntu arikeneye keneye azura isangamubaro mu gice cya gatanu murongo cumi n'icyenda ngo dukizwi iki dukizwa urubanza rwica kuko kuva ku muntu wa mbere n'umwana avutse uno munsi nk'uko bakunze kubivuga ngo avuka icyaha cy'inyanduruka kubera yavukiye mu buryo bw'umubiri afise kamere ya wa muntu wa mbere yatandukana n'imana avukana iyo kamere kandi umuntu avuka n'iyo kamere atabashije kuronka cyangwa indi mana itanga biciye mu kwizera ari munsi y'urubanza nicyo gituma nga tuvuze agakiza rero bisigura ngo agakiza tuba dukijijwe urubanza rw'imantu ntabwo rero dukizwa bya byaha twumva gusambana kwica kwiba kugirira n'ababandi ibyo byo ni ibiki urumva iyo kuko ari ari ikindi kigwa kindi kiri kiri ku ruhande nicyo abantu bakunda kwihendera kuko ushobora kuvuga ngo wakijijwe kwiba wakijijwe kubeshya umugabo ukaba uki bikaba bigishyika ukaba ukinasambana none wumva uboro akicijwe iki siko rero kubera ikindi kigo kiri ku ruhande ntitwokivuga muri uyu mwanya umugabo nashatse gusigura gatonya usomye hajya mu barumana babwiye igice cya gatanu murongo cumi n'icyenda arabisigura neza nicyo gituma rero nashimye kuvuga icyo kintu kigira kabiri cya kindi kigira gatatu ivuga ngo wuduhishurire ukugororoka kuva ku mwana bisigura ngo nimba hari ukugororoka kuva ku mana. mwana niko konyine gushobora gutuma umuntu yemererwa mu maso y'iwmwaka kwa kugororoka kuva ku mwana rero ngo uguhishurirwa kumenya uko kugororoka nta handi nta yindi nzira ducamo kugira ngo tumenye uko kugororoka atari mu butumwa bwiza bisigura ngo umuntu ntashobora kwibwira ubwiwe yuko agororotse ni mpaka bihishurirwe n'ubwo butumwa bw'iwe ubimenyeshejwe ni bwe ni ukuvuga ngo kugororoka kw'imana bavuga ntiguserukira mu ngeso gusa ubwa mbere na mbere. Oya ukugororoka kuva ku mana guhera kwanza mu mutima uko nako kugira ngo umuntu akumenye akumenya biciye biciye mu butumwa bwiza ubutumwa bwiza kubera iki kuko buvuga icyo kirisito y'esu yakoze kuko icyo kirisito y'esu yakoze nicyo cyatumye imana isubira guharura umwana w'umuntu nk'umugororotsi biciye hehe mu kumwizera kuko iyo wizeye kirisito y'esu imbere y'imana uharuga nk’umugororotsi we w'imana utarinje utabanje gukora gusa tigura ngo imbere y'imana aba yashyizeho tinda kwemeza ego niyo nzira yonyine kuko ibyo kirisito Yesu yakoze ni byo byemewe mu maso y'imana bituma n'uwizeye imana itumirira abantu bose kuko turabye Yesu ataranaf tukabona igihe ku musozi agiye gusenga imanika ikabiyereka ikabiyereka bari kumwe na peter na yohana na yakobo irababwira ngo uyu ni umwana wanjye nkunda ni mu mwumvire kubera iki kubera peteri yarahirije kuvuga ngo mwami ngo uko tubonye uduhishyu tubonye musa tukabona na heriya kuko ngo bara baramwiyeretse nabo bari baje gushyikiriza igihe cyabo igihe cyabo icyo babayemo ni ukuvuga ngo ubuhanuzi n'amategeko byuzurira muri kirisito y'isu nicyo byasobanura hanyuma rero peteri amaze kuvuga gutyo ni ukuvuga ngo yari ashatse gushyira ku rugezo rumwe eriya na musa kandi abo nabo bari baje gutanga raporo y'igihe y'icyo bakoze igihe cyabo kuko igihe cyabo cyari kirangiye icyo nacyo ni ikindi kigwa kiri ku ruhande ariko amaze gushingigwa intanganyo ngo uyu ni umwana wanjye ni mu mwumvire bisigura ngo nta handi hantu na hamwe tubonera ugucungurwa ko w'umuntu atari muri kirisito Yesu. yego ni cyo gituma rero mu nkundire mvuge neza iyo turavuga ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza paul yarabishimangiye kuko yari azi neza yuko hariho ubundi butumwa hariho n'ibindi bivugwa bikitiriga ubutumwa mbuga bitari ubutumwa bwiza bisigura ngo byaramyeho byamyeho kuva mbere byariho hariho ubundi butumwa izindi nkuru ariko zitari ko ziravuga ibyerekeye nicyo gitumana nifuza ko mwumfasha tugasoma mu bagaratiya igice cya mbere umurongo wa gatandatu tugeze ku murongo w'icyenda bagaratiye igice cya mbere umurongo wa gatandatu kugeza ku murongo w'icyenda ndasoma mu wundi havuga ngo paul atangazwa n'uko abagaratia baretse ubutumwa bw'ukuri arumva aravuga ngo reka ku murongo wa gatandatu ngo ndatangaye y'uko muri komurareka vuba mucyo iyabahamagaye aha imana yabahamagaye ngo kubw'ubuntu bwa kirisito siko imana yabahamagaye biciye mu nzira y'ubuntu bwa kirisito mu urumva ubundi butumwa mukemera ubutumwa bunyuranye n'ubwo ubwo bavuze ubwa ubwahe mbere bw'ubuntu bwa kirisito bisigura ngo ubutumwa bwiza bingana n'ubuntu bwa kirisito ubuntu bwa kirisito ni ubutumwa bwiza iyo rero abantu bariko barabyigisha ubuntu bw'imana sinyigisho ubuntu bw'imana ni ubutumwa bwiza ubuntu bw'imana ni kirisito ubwiy' urumva hanyuma aravuga ku murongo w'indwi ngo kandi atabundi buriho bisigura ngo nta bundi butumwa buriho ngo ariko hariho abantu babahagarika imitima bakagomba guhinda urukundo ubutumwa bwa kirisito ubutumwa bwa kirisito nibwo bwabuntu bw'imana ariko umurongo w'umunani rero niyo majyambogihuyama anhera ubwoba igihe cyose ndayasomye ngo ariko naho yobora itwebwe yivuga we cyangwa umumarayika avuye mu ijoro ababarira ubutumwa bunyuranye n'ubwo twababariye arakavuga nkuko urabitegeye ngo nk'uko twavuze ubwa mbere none nongeye kubivuga ni ntihagire umuntu ababarira ubutumwa bunyuranye n'ubwo mwemeye arakavunga ntihagire umuntu avuga ubutumwa bunyuranye n'ubwo mwemeye arakavunga bisigura ngo uretse nuko ubutumwa bunyuranye n'ubutumwa bwiza ataca bushobora gufasha umwana w'umuntu n'abagira babushyikirize barafise ikibazo imbere y'imana bari munsi y'umuvuduko yego niko pawuro yavuze ngo naho yubara umumara ikavuyemo inzu naho yubara itwebwe umuntu yoza ababwira iyo konvikisho rero itwereka neza yuko ari yo nzira yonyine imana yashyizeho yo kubwira ngo abantu bize n'ubutumwa bwiza kandi nabwo bwerekeye Yesu christian ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza rero ni ubuntu bw'imana ubuntu bw'imana nibwo busigura ubutumwa bwiza ndasoma ahandi ha kabiri mu mbabarire gato ibyakozwe ibidakozwe n'igice cya mirongo ibiri n'amajambo paul yanditse ariko arasezera kuko yari azi yuko agiye mu baroma kandi iroma kandi bishoboka ko atazugaruka birantangaza iki gice iyo ndikunda gusoma kirandyohera kubera baramuhanuriye baramubwira ngo nkuko tubona wewe nambaye hejuru barabivuga nkuko tubona nambaye uyu uyu musipi niko nawe uzobohwa bamubwira ibibi bizomushikira azohura nabyo ko azofungwa mbere no gupfa agashobora gupfa mugabo amajyambere yagiye kubishyura niyo niyo tugomba niyo ngomba ko dusoma uhereye ku murongo wa mirongo ibiri na rimwe nawe wabasha guhera ku murongo wa cumi n'indwi umugabo reka dusome kubera twira twihute reka duhere ku murongo wa mirongo inani na kabiri mirongo ibiri na rimwe ntacu nashinze intahe mu bayuda no mu bagiriki yo kwihana mu nyonga z'imana no kwizera umwami wacu Yesu isi none raba ngiye rusaremo mboshwe mu mutima ntazi eee ntazi bizomba ko nshitseyo atari uko mwe mu yera ashingira intahe mu gisagara cyose yuko ingoyi n'ibyago binegeyeyo yari azi ibimurindiriye kuko yari yabibwiye umurongo wa mirongo ibiri na kane rero ni wo wanyoheye cyane ariko si mbabaye ubugingo bwanjye nk'aho ari ubw'igiciro ubuzima bwanjye si bwo mbabaye cyane nk'aho ari ubw'igiciro aravuga rero iki giciro kuri we ni iki kugira ngo ndangize urugendo rwanjye ubwa mbere na mbere ndangiza urugendo rwanjye n'igikorwa nahawe Yesu icyo nacyo ni iki ni igikorwa eee cyo gushingira intahe ubutumwa bwiza bw'ubuntu bwima bisigura ngo ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'imana nibwo butumwa bwiza bwonyine bukwiye kuvugwa ku isi yose rero iyo tuvuze ubuntu bw'imana nacyo n'ikindi kirwa cyagutse cyane ntitushobora kuvuga ubuntu bw'imana tutavuze ibintu bibiri biba bibubanziriza hari ibintu ariko ikintu cya mbere cyitwa ubutungane bw'imana la jisitisi lojishima mu gifaransa ubutungane bw'imana hakaza ikigira kabiri cyitwa imbabazi hakaza n'ikigira gatatu rero icyo cyitwa ubuntu nabyo ni ibindi byo kwiga biriya pare kuko ubuntu bw'imana nibwo rero bwa butuma bwiza muza guherukira ibyo byose ubuntu bw'imana tubutahura ariko tumenye urubanza imana yari yarateguriye abantu kubw'ibya bakoze nimba nategereye neza ubutumwa bwiza rero bukubiye ni uvuga ni muri bino bice bitatu hariho abantu ko bamenya urubanza rw'imana ego ikindi kigira kabiri ni uko bamenye imbabazi bagiriwe n'imana biciye muri christian yesu hanyuma n'ubwo buntu rero imana igirira abantu kugira ngo bagere aho ushobora kuri ako gakiza k'imana ibyo byose rero nibyo bice bigira cya kintu twita ubutumwa bwiza ubushize na raba bagigiti birashoboka rero ko hari abantu benshi batari barumva ubutumwa bwiza benshi bari mu mashengero ca nk'aho hanze turakunze kubona abantu bavuga ko bagiye kuvuga ubutumwa bamwe bamwe turabegera tukabumva nshya tukumva ibiciye mu buhinga bumenyi. Mugabo uri kurumviriza neza ukumva yuko byinshi muri ibyo bitaza bikubira muri aya majyambere atatu twumvise urubanza rw'imana imbabazi z'imana ubuntu imana igirira abantu none nuhava mbaza nka bawundi ngo rero abakizwa ni baki mbo kuko kuko icyo kibera mu mitima y'abantu ntidushobora kumenya ngo abakizwa barimo ariko turafite ikimenyetso gishobora kukwereka ko abantu bakijijwe cyangwa batakijijwe niko nicyo rero twubatsh tuvuga ati icyo tumenyesha rero kuko ubutumwa bwiza buri ko buravugwa buhari ntibwice ko ikimenyetso ni cyake imenyetso nico nyine ubwa mbere n'ambere ni ukumva ubutumwa bari kubarumviriza mesaje bari kubarahabwa iyo mesaje ivuga iby'umwana w'imana ivuga iby'ubuntu bw'imana kuko umuntu wese yizeye ibindi binyuranye n'iby'ubuntu bw'imana n'iby'ubutumwa bwiza ntashobora kurunga bya bindiimana yageneye abantu bayo biciye muri kirisito yesu rero aho bica bitugora kumenya mbega uyu muntu yakijijwe cyangwa ntiyakijijwe ko tubona inzira imwe imana yashyizeho kugira ngo abantu bakizwe tukaba tuzi yuko ariyo yonyine bumvise pawuro avuze ngo nta bundi butumwa buhari nta buriho bunyuranye nubwo twababwiye mbese ngubwo rero kwizera kubaho iyo umuntu yumvise ubutumwa bwiza hanyuma agahabwa agakiza none wumva ko gakiza umuntu y'ukara nka gute atizeye bitari byo kuko tuvuze kwizera n'ibyizerwa nacyo nubwo ari kindi kigwa kiri ku ruhande iyo tutizeye icyo yesu kirisito yakoze ntitushobora guhabwa agakiza icyo nacyo tukizera biciye biciye kumva bwa butumwa bwiza kumva inkuru nziza zivuga icyo yesu kirisito yakoze mu gupfa no kuzuka n'inyungu birimo inyungu zimwe n'izi twavuze ni ububasha bw'imana duhabwa agakiza tukongera tugahishirwa n'ibyo kugororoka turi ko turarangiza kino kiganiro kigira kabiri cyari gishingiye cyane cyane kumenya inyungu zo kumenya cyangwa kumva ubutumwa bwiza rero akabazo gatoya numva tworangiriza ko turabona ko turavuga ku byerekeye ibimenyetso nkeneye kumenya none ibimenyetso byo tugaragariza ko aho hantu hari hariho ubutumwa bwiza mbega mu mibereho y'abantu iyo ahantu hari ubutumwa bwiza byo byo ntibigaragara iyo umuntu ariko araronka inkuru yo imyifato yiwe nayo igenda gute ahantu hari ubutumwa bwiza ego ni byo ni cyane ubangirika ikibazo cyiza kuko dusigaye tubona muri iyi minsi abantu bavuga ngo twarakigijwe niyo tuvuze ubuntu bw'imana siko iyo bavuze ubuntu bw'imana hari ubwoko bw'abantu babiri hariyo bamwe bavuga ngo ubuntu bw'imana ngo buza kwigisha abantu gukora ibyaha hari n'ubwoko bwa kabiri bw'abantu bahagarukiye aho kuvuga ngo ku bw'ubuntu bw'imana twarakicijwe nk'uko umenya nta kindi kintu gikwiye kuza inyuma siko muga tugiye kuraba ubwa mbere na mbere ubuntu bw'imana ntituhasoma Mugabo aba akeneye kuhasoma arushaho kuhasoma kibazo ni muri tito igice cya gatatu kuva ku murongo wa cumi na rimwe havuga ngo kuko ubuntu bw'imana bwazaniye umuntu wese agakiza Siko ngo icyambere ngo butwigisha kwikunkumura kutubaha imana n'ibindi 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 bikurikira ni ukuvuga ngo ubuntu bw'imana n'ububasha bw'imana buduhindura bukaduhereza ubundi buzima bushasha. ubuntu bw'imana si bwo butuma dukora ibyaha ahubwo ubuntu bw'imana bwajyegi nk'inyishu yica dushobora kuvuga ubuntu bw'imana rero ngo bibangikanye n'icyaha ngo bikunde ntibikunda dushobora kuvuga ubuntu bw'imana abantu batari ko barabona impinduka mu buzima bwacu bisigaye urugwa aho ubutumwa bwiza buri uko buravugwa habaho no guhinduka abantu bahinduka ubuzima bugenda burahinduka hijya yuko baba baravuse ubwa kabiri n'ingeso zabo zigenda ziragira gute zirahinduka nico kimenyetso kimwe mu bindi vyinshi bishobora kutwereka ahantu hari ko haravuga ubutumwa bwiza kuko yesu yaravuze ngo muzomenya ukuri kandi uko kuri kuzobaha kwidegemvye ni kuvuga ngo hari kuri ku ubutumwa bwiza habaho kwidegemvya kwidegenbya kuki si kuca kwidegembya ku bubasha bwose bw'umugwanizi ko atakintu na kimwe kiza kutugira bajya ukundi kuko iyo twumvise ubutumwa bwiza bigenda biratunguhoro yego murakoze cyane turabashimiye kuri turaronse umuco kubyerekeye cyane cyane ubutumwa bwiza turashaka kubwira cyane turangiza yuko ubutumwa bwiza n'umva ari ikintu kirekire ni ikintu kirekire kirimo ibintu byinshi kirimo ubuntu bw'imana kirimo imbabazi z'imana kirimo iby'agakiza kirimo byo kumenya ukuri kirimo kumenya urubanza rw'imana kirimo by'ukuri gutandukanya mbega ubuzima umuntu yumvise ubutumwa bwiza yifata gute abaho gute ni ukuri abadukurikiye ntibaze yuko bashoboye gutahura ko ubutumwa bwiza ari iyo nkuru iza iha uwidegembya wese agakiza kandi uwabwumvise by'ukuri abaha ubuzima bw'imana niba ni ihenze turashimiye rero abakurikiranye kino kiganiro ariko siniba azi ko tuba bihererengahagera tuba turangije hariho abashobora kuba bafite ibibazo bitandukanye bivanye n'amajyambere wagira uravuga cyangwa twagiye turasoma none kugira ngo ibyo bibazo byabo tubonye bibashikire cyangwa turubane abo bashobore kuronka igishu sinzi ko tuzo twosubira kandi tukazohura twishyura ibyo bibazo byabo ntumva twakora gute kugira ngo tubandane by’ukuri tunezererwa kumva ubutumwa bwiza rengwa cyane twebwe imana tugize abasuku b'abandi bantu abandi igihe cyose mu zo dukenera turabajya mu wacu Yesu kirisitu kandi dutuma hose twaremye kuko hajya ni kugira ngo namwe n'umwasore kudukeneye tuzoze ndangijevuga kano kantu abanditse bibiriya ngira barahishurire kabafashe kandi kabaterekiyumvira mwebwe muruko muratwumviriza ni kubera iki bahereye mu isezerano rishasha aribo bavuga ngo ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na ruka nk'uko bwanditswe na Mariko kuko ibatigeze bavuga ngo ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na musa cyangwa ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na yesa kuko atabutumwa bwiza bwari buhari havuga ubutumwa bwiza iyo havugwa inkuru z'umwami Yesu kristo turashimira cyane umutumire wacu yongeye kuduha ubundi muco y'uko nta bundi butumwa bwanditswe na musa cyane ba cyangwa nkuru za salomo ariko ubutumwa bwiza buhera kuvuga icyo kirisito yadukoreye turabashimiye abazogira ibibazo abazoshaka kumenya ibyinshi bikurikira tuzobaha umurongo cyangwa icyo bita ngo rya aho bashobora gucisha ibibazo byabo kugira ngo badashobore kurunga inyishu yose abahezagire cyane dushimire imana ku byakoretse ku badukumviriza ikino kiganiro reka nibaza yuko n'imitima myinshi zose ushobora guhinduka biciye mu kumenya ukuri uri ku ijambo ry'imana ntabasha kudufasha reka reka dushimira imana wite kamana nzi madatatuwese uri mo ijoro se w'umwami wacu y'isuku isuto turagukengurukiye ko utugiriye neza muri uyu mwanya mwiza ukaba uduha ikanuka cyo kandi kugushyikiriza ubutumwa bwiza waduhaye turagushimiye tuvuga ngo mwana adatatuwese ubihererwe icubahiro ariko na cyane cyane twifuza yuko abumviriza buno butumwa bibahesha kwizera hanyuma kwizera Umwami Yesu w'iyeshuri bukaba ari uburyo butuma bashyikira ka kiza bukaba ari uburyo butuma bashyikira kwa kugororoka kuva kuri wowe turasabye ngo ubu butumwa abazagumva bose buze bubahindure kuko tuzi ko ari bwo bubasha bwa ariho bukorera Na twebwe twabuvuze twiteze ko hari ikindi kintu gishyashya ugiye gukora biciye muri ubu butumwa bwacu kuko ari ubwabasha bwacu tuguha icubahiro muri byose na hose tuvuga ngo icubahiro cyose ni icyawe mu izina ry'umwami wacu Yesu yasukirisito amen